kingura Ba hari ukuntu umuntu aterura undi akamujugunya akamureza igipangu. Bura nawe nibyo ushaka kugira ngo nzagukore. Yego. Akunzi ba. Simwe muri kizo ntambara. WhatsApp bakunzi ba Kigali 250. Nizere ko meze neza muri hose mu bihugu bigiye bitandukanye muri Amerika mu ndetse n'ahandi hose. Kamubwire muri w'agacunangere mu buzima bumwe cyangwa se ubundi tubayeho kubera mwebwe kudukurikirana byonyene gusharinga ibikorwa byacu byonyene yewe no kuduha support mu gihe cyangwa se ubundi nabyo byose nyene turabashimira cyane. Niba wifuza ko hari ikindi twageraho kubera wowe niba unankunda kurikirana muronde skits kugira ngo kurikirana YouTube channel yanjye nayo ive hirya higera isa amagingano nicaye ndabona ricanye n'abantu bahanganye bameze nk'intama zifite gahunda yo kugwana sinzi ibibazo bafise mujamarama magaramwe ati ngwino umukobwa ndakeka ibiheruka mwarayibonye vyabaye n'uyo musore ibyabo byakomeje kubinambara nanjye nsanze bicaye uko nguko tipe yamamagaye ngo tuganire sinzi ibyo ashaka tuganira ariko kibazo cy'amatsiko gifite cya mbere ni eske umukobwa usigaye mubana kuzaza mwicanye usigaye mubana ko wagiye muri mpangara mu hangara cyahise ko yongeye kuntera agutera gute yagusanze mu rugo canke yaje mufite yambwiye ngo ninkingura arinjira kandi ndewe ni wanjye nicyo gitumye se umamagara naguhamagaye kuko nanjye ntabwo nakingura kuko ntabwo nshaka kubana nawe hanyuma se urahera hanze ndakingura urahera hanze ndahera ntabwo ndi buvuga rero nese mukora ubona bino bintu byawe biri burangire gute hageze naho utangira kuza kwicara ku muryango wiwe ngo arakingura ntabwo ndi buhave ibyo akora byose ntabwo mbihanga nese urahanga kuhava n'iwawe ngaho ufungura urebe fungura gaturebe ninafungura surantwara iki ngo ndarakurara ahangaha igisekeje aho duherukana kizima cyo nuko nicana nabonye ugiye mbana wagiye arakaye se yamenye gute hano hantu wimukiye yamenye gute si byose mba nkubwira ngo baba bari mu mayeri bangendaho kugendaho ntabwo ndi buvuga none se bino bintu ko n'ubundi byo muryango wa mwane wabicaje kubaganiriza aba petit frère wawe yabo n'umukobwa yaba na famille mukaganira hakugira ngo uri muri zino rwa serere bro sinzi cyane nshaka abana umukobwa naramuretse kandi ubundi ndizera ko namubwije ukuri icyo kinkurikira naho nje ntago mbizi nge ndacyagukunda urakunda ndetse uzabaze nta rukundo rwawe nkeneye kasi nanateze no kumva wongera kumbwira ngo urankunda kuko sinshaka no kubyumva kuko niyo nabimbwiye numva neza neza ntazi ibyo kubona imbere yanjye hafi yanjye amahirwe nuko nguwo umwanya ukabona nkwicara mwagize gutya ndicaye hanga ukagira ngo niko bizahora iminsi mikeya ntuzongere no kumbona none ndeba aho rero uzajya uhora ubyumva ko ngukunda ibintu byanyu rero ndumva urukundo rwawe nararubonye ntago sister kan nkubaza ikibazo kimwe cy'amatsiko nabonye mu comment hano cyo handitse muri comment tese umukobwa n'ubundi kazi ko yakoze ikosa kazagira gukomeza kwibara ko no mutipe meze biti mbona nabandi banditse comment nanone bahengamiye ku rundi ruhande baravuga ngo ese uwo mutipe n'ubundi ko yafashe umukobwa mu buzima umwe cyangwa se ubundi yamugaburira mu ishuri inzara mwambika kuti agakosa kamwe katuma afata solution finale nk'iriye barandika kuko izo ni comment nagiye nakira nagiye nsoma nizo nagiye mbona kuri WhatsApp abantu banyandikira mbona abandi bavuga ngo uriya musore n'ubundi uriya mukobwa indatwite niyo mujyange wabo basi nareke kumufata nk'umugore wiwe amufate nk'ukarafasha umukazana wabo ko n'ubundi abaye ari umujyango wabo petit frère wabaye afise umugore yamuteye inda nago bahora kumufasha petit frère abuze ubushobozi bwo kumufasha canke se petit frère ahugiye mu bindi nago yabura gufasha famille yiwe ese yamufashije muri ubwo buryo ese abantu n'iki babasubiza bro burare utazi neza yuko mba ntafite umwanya wo kumwitaho niko nibyo mba nashaka kuba nanabikurikirana ko ntacyo babimariye niba mba namuhaye uburenganzira bwe ngo akore ibyo ashaka akirirwa nyirukankaho ndaba mbaza iki yageze ngajyari ubusabuze nk'amasaha 3 ahamaze hageze kare buriya cyagiye naguhamagaye byari byakomeye da bibakomara gwana none kugira ngo none hasohoke nyuma yabona bomose niwe yaboma naho rusubire base ibintu uzabona nabijugunya hari nasubonye nk'ibyo nziye mwaraguze ubwo nyine afite uko ari bubigenze none se yaze nibigenza kwiki se uhubake wafunguye
mfungura iwawe ese sister kan nkwaza ikibazo kimwe waje kumenya gute kaba muri ni birebire kugira umenye kaba hawe menye gute nago nahayoberwa bwabutiko mwese ndimwe bagati banshizeho za maneko z'ikeriko iyo njya hose hari nimwe wigeze ufata se ubwo uremva yunga afite ikihe kibazo nkwatse gihamya y'amaneko ayigaragaza ese ubundi reka ndakubaza ni kihe kintu wowe ukeneye niye target office ndashaka ko twongera gusubirana par force canke kubiciye mu biganiro ku ngufu ni mu biganiro mu byiza ku cyiza n'ikibi ni ku ngufu yego yabyema yabyanga yabyanga nje nawe kabisa ese uba uri kura mwipapiraho canke se mwihomaho ushingiye kugira twumve ko vidi shingiro nawe baze nyine nabuza abandi se nyine mwene so nyine abasanga se nkasanga neza ari dene nkurimo wenda mbwira ngo nkurimo idene ndi kugenda naryishyuye uri umugabo wanjye ibyo bishingiye ku kiza shingiye ku mategeko byanditse mu mategeko ninde wadusezeranyije singe nawe ariko none se bro reka nkubaza sivyo mu mujyango iwabo barazi neza ko ari we muntu wari umusiponsor wewe ari wamumenye kimwe cyose kano kanya baje kunoma umugabo wiwe banoma petit frère canke se ni wowe biga bamenya makuru yuko tutakiri kumwe nyene genswize icyo kibazo imyaka wabanye n'umukobwa wamufashije irenga 5 sivyo mufasha buri kimwe cyose arigara soza sivyo guhera ku myaka 16 agera kuri 20 ukimufasha ese baje umugabo we bazi n'uyuwe bazi na petit frère baramuzi nshaka unyuwo bazi petit frère babanye icyumweru kimwe ese ukukiri ko ibaza igihe maze nari maze mvuye Uganda utekereza igihe nari maze icyo gihe nicyo bamaranye bari kumwe nande igihe kinini bakimaranye na petit frère mu kubana nje twamaranye amezi bino bamaranye imyaka ibiri ya myaka wamaze wagiye mu pagaso nese uri sirika ijya myaka yose babana cyane kako kandi ntibabizi nese kuki yamuteye wese ntiyabyivugiye kuki nawe ntarabyaze nimba twarabanye mu myaka afite inda y'ukwezi kumwe kandi uzasubire ku waguhaye amakuru mubwira y'ukwezi kumwe kandi ubuse tuvuge ko none iyo ndayiteye muri kiriya cyumweru ubwo bivuze ko ubu ngubu sister kugira ngo wenda ibintu bive mu rujijo tubwize ukuri petit frère mwabangiye kingana gute atarazuyo ni amezi 3 zahamagare petit frère umubaza na 3 cyase nzaguhe nimero y'abaturanyi twari duturanye bazota bo barabizi bo bamamagaye se bambwira amakuru ya baguhaye atariyo baguhaye kuvuga ngo mwamubana amezi 3 wenda ndatekereza muri iyo myaka 2 mba narabyaye kera ko birumvikana babaye imyaka 2 cyetse niba yararwaye wenda akatateraga inda akaza kuyitera akayitera mu mezi 3 wenda kuko ari ifite nese ubundi reka nkubaze kuza waguteye inda akaba uzi neza naho ari ubundi uranyirukankaho mufite ideni ahari mba ndi kukwiruka inyuma se ndagira ngo menye nyirizina ese ikindi uravuze ngo yaba hari nagura kumurukanya kuko petit frère ngenda mukunda urumva abajyanga duhinduranye nyine uhora ngusaba imbabazi mwiruka inyuma ngusaba imbabazi wagira impuhwe basi ugatuza ukumva utuze ntuze ntese niki kikuza gutuza se ntago byashoboka sikusetsa ntago byashoboka nyine nk'iki kidashoboka ndatuza ese ngubu haje nk'ubuyobozi wenda yifashije ubuyobozi ese n'inzego zindi ugatana umuntu ugiye yanteye ni kihe gisobanuro wenda wicaye kano kanya wabasobanurira bakumva ko uri mukuri ntamutene se kandi ndi umugore cyanditse hese umugore kandi turi kwinjira ariko nkakonjira mu nzu umugore nago yakwira kwanyira konjira mu nzu ntakajye yirirwa navuze ngo ndaguma hanga n'ibimuyoberaza n'izindi nzego kuzana abanyamakuru ntacyo ese bishyuye ku karubanda rwose ntabwo mfite mana ikintu kubona jewe famille yawe niyo igomba gukorera bino bintu famille zanyu z'ubwazo zikabiganiraho ikintu ugiye kubura uburyo naruca uyu mukobwa aratwita inda yawe si yawe ni afite frère wawe sivyo kandi we umuntu nazaye cyane nawe ufite byamufashije nageraga ngo wenda ufite boro ni nkaho n'ubundi ari yawe iyo
si by'umuryango wanyu ahubwo ufite ikihe kibazo iki nta kibazo na kimwe mfite none uranshinze indatari yanjye noneho muhagurutse ahangaha turebe ntabwo mva ahangaha aricara hanicara ntabwo nyambera uruhande mu cyane kizima cyane nuko amasaha 3 twayicaranye hanze atari yanjye inzu utekereza ko atari yanjye ariko nawe yishyura nyine urabizi nawe yishyura ufite uburenganzira bwo gukuramo utwanjye neza nitonze oya ntabwo yatuma uhunga inzu nkayimurikira hanyuma se uzahunga kugeza ryari ubwo yatuma uhunga kubera ko ufite no kumubwira ati mvira ku muryango akahava nawe ntabwo yaguma ku muryango wawe pastor nyine ari hano ari gukora iki ntabwo mva icyo mba ndi kwibaza nanjye ibyo nibyo nyine nshaka ko tuganiraho hari icyo gusagarira ariko nawe umuha ukuri kw'ikintu uburyo je namuhaye ukuri kose namuhaye ati sinkeneye kwa nkunda sinanabishaka no mu ntekerezo ziwa nsibemo urumva kuko ntacyo mbese muri makeya ntacyo mfashije muri jewe nta nicyo yigeze namfasha urumva aho yari akageze igihe cyo kukimfasha niho yageze igihe cyo kuba yarantereranye nyine uko we nyine yanyituriye neza nayo naramugiriye ubundi ubwo ngubwo arimo araza anyiteteshwa ahangaha azi neza ko ari umutima wo ubundi gukora niruka inyuma yawe usaba imbabazi no kwitetesha ikibazo ni kimwe ni ikihe ni uko utarabona aho nakuzibaguye nk'ishyi nka zingahe ibyo byo birahanwa nta mugabo ugikubita umugore ibyo birahanwa rwose icya mbere cyose ndi umugabo we icyo nicyo cya mbere uranyihakana ikindi cya kabiri sinagutenda ufite uwagutenda uraza unyirukanka wanenda ngaho muzana ngufashe ngo nimugire ikigongo tubane bana iki nawe uraje rero ureteta n'umudigi icyo wakora cyose ntago mpaguruka ubyumve neza ariko ufite ikibazo mu mutwe ubanza warasase wagiye kumvuza se ntuze kutakivuza hakiri kare ubundi ufite icyo kibazo kumvuza nese so ufite ikibazo cyuko nasaze nese wagiye kwa ngende muzima ako we njyana urarwaye nagukeneye ko ibintu ubikora wenda mwabiganiriyeho ku ngufu nese ngerageza kumuganiza ntago uganiriza ndetse uranganiriza erega wakaganirije umuntu urumva ufati andimidene ngerageza ncisha make ukuri yashakaga narakumuhaye urumva mba ntekereza ikintu akomeje kunyirukankaho gikana yancanga aranyifuza we kuri umugabo wanjye reka yampaye nibyo bintu ahubwo ndanabikwiyamye hatazajya n'undi muntu ongera kubyumva kanyicira isoko akakwicira isoko kanyicira isoko ko rwose aho uzakandagira hose uko bizagenda kose we sinagutunga uri ku isoko none ari ku isoko disingo uri singo kwicira isoko ndatazanyicira isoko atazajya n'umuntu uzumva ngo ngende ngo umugore wa petit frère ngo ibiki ngo ngengo ariko nsangazi ngo dusubirane waramaze kwanzura burundu ko ari umugore wa petit frère wawe cyane erega umugabo n'ubutwitiye bro umerekeza ko umbwira ngo nkorekeze ko wambwira ngo umugore wanjye nibwo naye nkegera mu gihugu bro naye ngwarangiye mu gihugu atereka ngiye kuri madamu ko ameze none umageze ndabati nje nza mfite amakuru ariko atari kubura umugore wanjye ntago bamubeshyira atari ko reka nyine ngo bamubeshyira se agiye kuzana abanyamakuru utabanje no kwirebera wowe ubwawe yari yabibonye kereka wenda yabaga wavuze yuko yari yabibonye ko yatuzanye avuga ati nabonye kereka yabaruvuze yuko azanye abanyamakuru ubabeshya ngo nta ibyo navugaga se ziba bisanzwe si ukuri se haraho n'abakinze ntibigereyeyo nkanahabereka aho nari ndinda unyangaza utuma nirukanka ngenda ndagusaza umuvuye buryo se watuje tukumvikana sinamazemo n'ibyumwere bingahe nkajya kubona nkabona nyito hejuru nese uzanga kugeza cyane uzanga se kugeza cyane mukore kandi akwibariza giye ushingiye ku kinyene ukomeza umutesha umutwe nkuko igihe kintu gituma bikora ibingibi ubundi ubikorera iki ndashaka ko tubana ubana nandeze nawe ese nta mugabo ufite ntawe mfite uyu mugorera nta mugabo mfite kandi umugabo nyamara urarwaye nakubwira ati wazagiye kurira kuri muzima wamaye ubwo bufasha se ntago mvanga ari byo byose ruwa nta kuntu wabigenza wenda ukareba uburyo ki wamushakira nk'akamodoka wenda kakazamutwara kakamugeza bakamupima umutwe bakamusuzuma ko ari muzima hehe niba bamujyana inderada noneho no musazi urarebye usanga ndi umusazi mbona yarasaze ntago ari muzima kuko nta muntu muzima ukora bino bintu ntago ari umusazi mani ntago ari umusazi ko we wowe se wasi wenda umaze kumenya igihe bimaze wowe wasi ubonye ubona afite ikihe kibazo uyu muntu ushobora kuba yakivugira umuntu uko byagenda rwose ntabwo uyu muntu yaba umusazi
umusazi pira ahubwo yarafashwe nuko atabimenye. Ni umuntu kandi muzima. Ntabwo ari muzima. Ndakurahiye da. guhera kwa mbere nsaba imbabazi kugeza ku cyumweru ukwezi kukaza. Ubundi urenda unsaba imbabazi wasabye Imana imbabazi. Njyewe unsaba imbabazi. Ikindi rero ngo ntago ndi kugusaba imbabazi. Ubu noneho ni itegeko. Uricara unicara aha ufungure ninjire. Niko bimeze cyane rwose. Bya bintu wajuje yajaje. Siko bya bintu bitoroshye. Imana bintu by'umukobwa rero ni kubona igihe kimwe azagumaho burundu kuko byuka naho duherukana hamwe aho ruba ipfiriya. Yaje n'ibikapu none haje bwo nungu ucunga niba nta bikapu biri hano hafi atabizanye akaba bibikije hano hafi. Wasanga n'umugabo abimutwaje. Umugabo we. Ako witwa ngo umugabo washaka ko atakiri mu Rwanda telefone ndayihamagara ujye numva nabwireho. Oya zahari. Telefone zo gitayikuraho. Muzihe nyuma. Ni imitwe baba bafite ga. Ese ntukavunga umuntu yakuye telefone. Ayikuheze ura ntago bavugana. Ntibavugana. Telefone ntago. Nawe yagiye gupagasa azagaruka ho. Nawe mutesha umutwe. Nawe mutesha umutwe. Ari ibintu uzabirwara uzabyicuza. Wakoroheje ibintu se. Byoroshya mwigeze. Ndabikomeze cyangwa wowe wabyoroheje ukaguma. No ngenda byoroshye. Abandi bagore zitana iki utekereza wamusaba se yakorera ariko ukamuha gahengwe kayakiwe wanavuye no ku muryango. Nta n'ikintu kimushaka ko yakorera. Ni ukugumana gusa. Ndashaka ko tubana. Barareraguye. Noneho ndashaka ko tubana. Ngo ndumiwe noneho. Ubyumve ko nomi. Basi we musaba ikintu yagukorera. Ikintu yifuza ko mukorera. Ko navaha. Ibyo ari byo byose koresha ndi magambo ariko ntago ndi buvanga. Waje. Nimba uzana umugozi. Nimba ugira simbizi ntago ndi buvaha. Ese ufitiye gahunda yo kuguma aha nubyumva se? Ngo ubura ufunguzo se winjira. Neza. Agira ngo. Ese ararushaka nyene nese umva urushaka urufunguro. Urafungura ndinjira. Reka nkuremo utwanjye ubundi winjira. Gira vuba. Ariko nturankurikira iyo ngiye. Nakubwiye ati urafungura ninjira. So bimeze. Fungura ndinjira. Akose none ibintu bikibanyarwanda. Ese ndafungura nahanga. Mu bisenye nakingura. Nakubwiye yuko ntava aha. Ntago mva aha ngaha. Ahubwo shyiramo ibyanyu ko ndeba byakomeye. Ibintu byabo byabaye intambara buri munsi intambara zayo ntago ziyazishira. Kingura. Umugore afite ikibazo man. None se akubwira ati njye undi wasanze umugabo wawe ndanga ufite ikibazo. Reka mucanga nyene mureke kubigira intambara bwo uretse ntibigira intambara. Nese sister umubuje no kwinjira mu nzu yewe. Navuze ati nakingwe nabo namufashe. Wenda kingura nyujije mu nda noneho ngiye. Nese muhakera nyina kingura. Do ahari. Kibaza ngo urufunguzo ari ukingura. Cyangwa uzana ngufungurira intoki ziri kugira. Nago zifata. Kingura rero. Kingura si wawe. Kingura. Hano se nkingura ni wawe. Okay. Ese kumva ndi kumva ntazi. Kingura nta kibazo. Nese ko ndeba no gukingura bibaye. Uko uri kwamuza no gukingura muhakanya nyina kingura. Seresi. Ngaho kingura ndumva ufite gahunda za ngaho kingura. Mereza ufunguzo. Kandi ubwo urufite. Nyine mereza ufunguzo. Ubwo urarufite nese kuri kumbuza gukingura iwanjye. Mu bisenye nakingura. Nago namufashe. Nose ko icyo kuramutangira ku muryango wanga ko atayinjira agakinga. Naho nakingura. Kadava yinjira agakinga. Fungura. Sibyo. Kingura naho. Akose reka mwana reka mwana reka utaza kumuvuna kuboko. Akuze uko uyu nguyu. Reka utaza kumuvuna kuboko mwana. Nukomeze no kunyita umusazi ahubwo. Nukomeze kunyita umusazi. Fungura. Tujye mu nzu. Kubumva ukuntu unyidonda. Neze ukura uramwiparika imbere washaka ngo nahava kingora atinjira. Ntago mva harega. Hano se ni wawe. Reka nyina kingure. Hano ni nakingwe none se namufashe. Widini vanga. Naho. Akose ibintu bike. Rekura mwana reka utaza kumukubita hasi ari. Mwana ukureho kamera mwana reke ukomeza. Akurika mwana reka mwana utaza kumuvuna. Ntago ndi kuva hangaho. Ntugakure ibintu ku nambara. Wakwibeshye isukane kukareba. Rekura mwana. Bino bintu mwana niba ubona byabaye byagoranye shaka ubuyobozi buzubahamukure nibona byimbe vaga naho ngiye nesanure ni wawe ni wanje kuko nahaye ibyo kumufata ni wongere kumufata mwana ntago bisaba bura ari ibintu mwana nyine niwongere haba kumufata bizosa no kufata kuko nubyongere bro nubyongere nibona byagoranye ushaka ubuyobozi buzubahamukure ngiye kumukoraho nunamukubite wanze gukingura imbere nta icyo ukora cyose ntabwo nakubonyeho ntabwo nyifurize neza. Ese kuko urashaka guteza intambara se kuri mutipe ni cyo kibazo ufise ni cyo kintu wapanze ntacyo napanze ngende ndashaka kumuza no kwinjira ku muryango we. Nese hano ni wawe. Ugushaka kintu ukinjira mbere
ushaka ikinguje Nakinguye. ako nini Ese sinahasanze uwanjye. umugabo wiwe Sinahasanze uwanjye. konze wacu ibintu ndabona kugira ngo ibintu bive mu nzira umuryango w'umusore n'umuryango w'umukobwa nibyo bisaba kujya hagati bikiganirira kandi kinagisekura Sio kuri cyo yuko. reka mane kuri bantu ntugakine guhana n'umukobwa mwana arimo aranzengereza bro Uzengeza dore umuryango nguyu ntago nakojeje kujya mu nzu. ndabizi no bibore Abo ndashaka n'inyota Ese iri Wamaye amazi. cyangwa ndi nyoko unarenzeho. Mereza urufunguzo basi njye kunywa amazi. n'abarenze ko byamufashije Sibyo. ibintu byinshi Urufunguzo. Ngo ndari amaherezo. mwana ntihongere kumukoraho nuzo wifuza Namvere nubwo naba ntari mwana Namvere nuzo ku muryango Namvere ku muryango ukodesha uretse nyene uretse tumvikana arahava naga ukodesha Ntago mva ahangaha. ukodesha Ntago mva. yanjye namvere ku nyene muryango baza Ntabwo bumva mva. sivyo kumukubita kumukoraho kumubangamira ahubwo ninjye ari kubangamira oya nyene we Kubangamira umuntu nakubangamira ikoresha ubuyobozi burahari Arambaza icyo ubuyobozi nicyo babushinzwe Namugese ngatabaza. Ubuyobozi buraza bakabumvira. ni nkaho urambaza iki Takubaza iki? ubuyobozi Aretse burabumviriza bakabacira urubanza ntabwo wihanira mwana ibyo ngibyo wasanga ikibuka ese yagiye kundega akavuga ko natandukanye nawe Ahubwo wowe ufite ikibazo genda ujye kurega. Ko njye nta kibazo mfite. ngo yagiye kukurega avuga ko atandukanye nawe nawe ngo ufite ikibazo mu Nagiye gihe Njye nta Kundega. kibazo mfite. wenda Genda avuge ko shaka. nanze kubana Ugifite nawe nagiye. urumva? impamvu ikibazo gihari se we ndi kubona ari we yakubangamiye kurenza we niba ufise kugenda ukabwira ubuyobozi ati sasa hari umuntu ugiye anyiboye ko nuko mbare muze muhamungureshe mubarize impamvu atekashaka kuhapfa wenda twe twagerageje byanse abantu badukurikirana banditse comment ntibiriko birakunda Gusa ntabwo ndibuva. Ese ubu turaguma hanze koko. nditaguma hanze koko ubona ugiye karavuga ari romantique wakongeye gakondo umwana ariko ntaho nkinguye Ese urarara hanze. amaherezo naharare hanze Urarara hanze. Ko turarana hanze sare ikibazo. aho icyo nzi ni uko n'imvangana wari buhafi Turajyana. Wari uzi ko? no mu muhanda ze turagenda nk'urugi Umva turajyana rwose. turumiwe none none se basi nkubu agufashije akakwereka petit frère we w'ahantu ari wamuvinye Uwo nta n'uwe nkeneye. Ntawe nkeneye. none ibingibi ukora ko nabwo petit frère kuba hari ntabwo bikoze ko petit frère yagiye nubwo kuba hari nabwo wabikora ukabikoze Wagiye. Yarampemukiye agize kuntererana mu bibazo byose. mbese nyine Ntawe ninjye nkeneye. utahemukiye yego Wowe nahemukiye rero ndimo ndagusaba imbabazi. None ikindi kiyongereyeho. ese ugusaba imbabazi ni ku ngufu ese kuba umuntu yatanga imbabazi si uburenganzira bwe no kuba atazitanga Yego no uburenganzira bwawe. nese ntawe ubundi ntawe kuko ufite icyo kibazo Nakubwira ese wamvire ku muryango wanjye ko Ase singuyu. Kingura. Niba hari ukuntu umuntu aterura undi akamujugunya akamureza Ase igipangu buriya nawe nibyo ushaka kugira ngo nzagukore yego kumujugunya se ntamujugunya ntabwo byacyo gisubizo ugena Nakwica mana. akunze ba Kundi buki. se muri kizo ntambara man muri kizo ntambara bro reka nigende Naho ndi ugeze Reka nigende fungura. mu nzu kamera ma mwana je nanjye reka nigiye ku ruhande sinemeye gukomeza kuvunikira nka bino bintu byabo reka utaza kuvuna umukobwa ari kuri kure murekurane umuryango wanjye arawubatse mwana wakuyeho kamera man ukaza ukamfasha umuryango wanjye kose mwana rekura mwana utaza kumuvuna mwana uretse dore na bikomerekeyemo ubu birangiye mizaniye nk'ibisebe rero uretse twumvikane sibyo sister guma hamwe ureke kubiza kuza gushaka kugira intambara noneho sasa ntahasigaye Ntambara nateje nese ubu ko ngwaye ibisebe muraza kumvuza mwemwe ntahasigare maze ndebe nyiri ikintu gihari mureke kubiza kugwana ku muryango ahangaha ibigende kubona ikintu kiza gukemura n'ibintu byanyu ari ubuyobozi sister ikintu gihari ntago ukuri kwa kumvikana niba ukora abuze umuntu kwinjira mu nzu yiwe ushingiye ku nagura muri rudoro rugingo basi genda wifashisha ubuyobozi basibuze ubabaye nagenda rwifashisha ntabwo ujya nikubye ku nzu ndetse ngakomereka n'igihe kubera ugiye mwebwe ufite kugenda nkabwira ubuyobozi ngo banze ko ninjira mu nzu cyangwa niba ufite ko basi ubu ikintu cyatuma ujya kwiturira ubuyobozi wa Kiyezi niba kuko inda utwite ni yiwe cese ni yabo genda ubabwira ati jewe jewe njye nta kibazo ufite wowe ufite ikibazo nagenda ajye mu buyobozi nyuma se gusa icyambere cyo ndabyanga ntabwo ndi buva undi nkawe wajana gukora kamera twigendere bino bintu naje gukureba sinaje tubafashe wenda tuza n'ubuyobozi cyangwa se
ngakomeza hasigare n'inzu yawe mereza urufunguzo bebe wamaye urufunguzo se Yesu uraguma ngaha sitsa paka birangiye bari kugendana abakunzi bacu ndabona ibintu byabo barajyanye je nago ndibongeye kubakurikira inyuma dore ndahavanye ibisebe nikuvye ku nzu naza kuvunikira ibintu byabo mukomeze mujyane nyene ubwo ibyanyura bareba nini mbona komeje kuba intambara ndakomeza kuba ndi hafi yabo gake gake ndabatereza ubuyobozi bugende waganirize bare byabo ukurikirana Kigali 250 ndakeka urwagaciro ntangire kankomeze ndagushimire kuko ibyo mukora ari ibintu bikomeye cyane mudufasha ibyo tutakifasha kambisubiremo nkubwira ngo supportinga mu Rundi ujye wandike mu Rundi skits kugira ngo nawe akomeze atere imbere ndabizi murankunda kuko niba unkunda nago wabura gusacinga kuri YouTube andike ngo mu Rundi TV bitubona YouTube cananya unshigikire wewe ukurikirana Kigali 250 wifuza ko tukwamamariza wifuza kugeza ibintu byawe wifuza gupromotinga ibikorwa byawe twandikire kuri Kigali 250 tubigufashemo tukwamamarize tugupromotinga ikintu cyawe kigere kure ibyo ngivyo turabigukorera cyane kandi bigende neza nimero yanjye ni yindi iri muri screen 0785468543 0785468543 nyandikira tukwamamarize tugupromotinga ibikorwa byawe kuri Kigali 250 bigende neza nige nsigaye ku muryango wabo reka nanjye nkomeze mbe nicariye gusa reka kamera mareka tugere tubakurikire turi bataza kumaranira mu muhanda nimbone komeje kuba intambara turabishanga ubuyobozi bugende bubaganirize ko ndabona bo nta muntu ufite gahunda yo kuba yabihamagara ubuyobozi mwakoze cyane cyaro cyao